Da, să vă zicem ceva, wow. Noi ne bagiu gustos. Meze bites. Meze ne. Mugabo se yo kujya kumusura ra. Eh? Mugabo yiruka kujya kumusura. Musura iki se yabaye iki? Sizi kwafunze kandi none ze kuba yafunzwe bitwaye iki? Ntacyo bitwaye. Ikintu bimfashe. Sana ni mu mufiti. Nje nshaka umwana wange ngo nshaka umugabo. Ngabo ubasigira impu uyu nguyu twite ubu ngo wewe wenda warabya nese bundi uzaho umwana aherere ubu ngo. Wapi? None wowe wibagije ko bakumeneye kamera. Ko bayimenye se wakoze iki? Kose. Ko ntacyo wenda buriya asa nange gutanga ikirego sha ndakubabariye. Nawe ntiworoheye abagore batatu bose. Reka reka. Nje nakiri ikintu narenza kuko wenda kamera yarayimenye irangirika. Ngamwe ko mbona umufata imikorwa amenera abo byibuza mbona indi kamera yo gukoresha ariko kumva niki ko yakoze ntago cyari kiza si byose nawe n'uyu njya musukumusura nawe nkugarukeho n'ujya kumusura aho afungiye uzaje mubwira ishyure kamera yabana oya wenda ibya kamera ukwishyura kamera abyihorera ariko amafuti ya muranze mu minsi yashize mbere ko afungwa ntazongiye kumuranga n'ese utuvugisha ukuri ageze gutya amenye umugore ijisho. Yes, ibihe byiza mwese mukurikira ukuri 150 nizere ko mumeze neza cyane muri hose mu cyo bigiye bitandukanye amajyepfo amajyaruguru asirazo banetse n'uburengera bwaryo nizere ko mumeze neza cyane aho waba uri hose aho uherereye hose ubasha gukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi umunsi ku munsi n'igiti te pasi songa cyatanzu bakanze babiri chambre byabuze mvuta y'abademu cyangwa gahanga kananiye abagugunyi mwaka mushya kuri wese ntangira bibabwira buri munsi ariko nizere ko umeze neza cyane wo kurikiye video nizere ko kandi subscribe utarayikanda kutabikora niko kabi niko nababwira ariko umunsi wa none ndi muri karitsiye ni inkuru itoroshye mu minsi yashize murabyibuka twarangije video nta wigeze abona ibyabaye nyuma ariko twe twaduhari twabonye ibyabaye wa mugabo umutekano yaraje ahageze kuko ahagera amazi iminsi amwiyama kuko ibyo yavuze mutekano mwese mwarabyumvishe yavuze ati nwaze imigiye nkwiyama igihe kirageze ngo ibyawe bikurikiranwe baramufashe bamujyana kumufunga kuri munsi wa none akaba ari kubarizwa kuri station ya Ribu igikondo ya ni izo mpamvu rero akakaye mutubona hano ndi kumwe n'umukobwa mvuga ko ari sheriwe kuko mu minsi yashize batubwiye yuko atwite amutwitiye umwana meze bite uraza kwihangana tuganireho gatoya nubwa mbere ugeze tugize amahirwe yo kuvugisha nta rusaku rw'inshu ruhari byifashe bite uratangiye kwibwira kwanza banyita mukashyaka karadisa mukashyaka karadisa okay ukaba uri sheri wa Runi Rufendeke nibwo akunda kwiyita niki gitumye uduhamaga kano kanya ukavuga ati reka tujye kureba wa mukobwa kandi ndi kumwita umukobwa ntagakira umugore kuko nta mwana akibana nawe nubwo ari umufiyemi ariko ni kumwita umukobwa niki gitumye kano kandi duhamagara avuga ati tujye kumureba ikintu gitumye nguhamagara rero ndagira ngo uriya mukobwa mfite amakuru ko ari wowe uza ahantu atuye kandi ndashaka ko wanjyanayo nkamubaza amakuru y'umugabo wanjye wangirira muhe tukajyana ukanyereka ari make niwe ufite urufunzo rwafunguza umugabo wawe urahangayitse kubera ko utwite cyane rwose ni atari ibanga indi ifite amezi angahe indi ifite amezi atatu ntabwo wajyamo umubyeyi indi ifite amezi atatu nta bushobozi mfite bwo kurya wapi ndashaka rero kujyana ukanyereka ahantu uwo mukobwa ari tukaganira akamfunguza uriya uramugabo hari ibyo yakumenyeraga mu buzima busanzwe nk'ibiki yangaburiraga kamenyera buri kimwe cyose mbese nyine nk'ibintu bijyanye n'urugo rw'umugore n'umugabo nubwo mutabanaga ari byagufashaga mu buzima busanzwe cyane yamfashaga nyishyuriraga inzu akamenyera ibyo kurya none ubu ngubu nta kigenda tugende rero tumurebe turebe uko tuza kumufatisha nubwo bwije ariko kameramani aza kugerageza niba ngombwa turaza gucana n'itara yaho tubashe kuganira turebe uko byifashe turebe nimba yatangiza mbabazi nyine akanafungurwa mushaka mwabo bose nabona umugabo wanjye ko umugabo wanjye ndamukeneye cyane yaramfitiye akamaro kenshi yagufitiye akamaro kenshi cyane okay nakundi nyine turebe ni muri zino karitsiye nimba
nimba ari ahepfo ariko ubanda na hanga birashoboka nahanga hare abana bite namakuru hasera kandi hepfo hano anzari mahano hare anze mama nizere ko amashusho ari kugaragara neza fresh eh salam meze bite eh turagutunguye sha kudasubiza se mukeba wawe nae nibagiye gusoza meze bite se meze neza umugabo se yuko kujya kumusurara eh umugabo yuko kujya kumusurara musura iki se yabaye iki sizi kwafunze kandi none ze kuba yafunzwe bitwaye iki ntacyo bitwaye sana ni mu mufiti nje nshaka umwana wangira ngo nshaka umugabo ngabe ubasigirira impu uyu nguyu twite ubu ngo wewe wenda warabya nese bundi uzaho umwana aherere ubu ngo wapi okay wasaga icyo yana gufasha ubu ngo ubuka buri mu mwiryaho n'iki n'iki uyu ngo yatwite n'ibi ari cyo yamfasha wenda nagerageze numwe ubone kujye n'umwana wa mubona ngo zese ngo yayego hari ubu ngo kandi umva atazi ngo bimeze bite nagaze azi ngo bimeze bite sister none se wenda mugabo mu gihe uruka kumusura wambwiye ko harya ajize kinga n'ikibungo si iminsi byose buri uruka kujya kumusura nagore kujya kumusura ubwo rero kumusura yakubwiye ko umwana yamushyize yambwiye ko umwana ari kwa nyirakuru niho aherere impamvu gatashakaga kumubwira ko umwana ari kwa nyirakuru wewe ngo yashakaga kugira ngo adahita mujyana eh adahita mujyana kugira ngo amuteshe iwabo byari ikibazo cy'ubugome se cyangwa byari kugira ngo nyine kwari kugira ngo nyine uyu mugore ataza gutwara uwo mwana we kuko uwo mwana aramukunda cyane papa akunda umwana cyane wabyumvise none ka bimbwiye nka bagiye kumutwara bigiye kujya kumutwara nese urakeka nyirakuru yamuguhereza wenda sinze uko ndakeka ari yo diru kabisa ugomba kujya kumureba yego none wowe urifuza iki yewe ikintu nifuza rwose wambabarira ukajya kumfunguriza umugabo none nge nti yari umugabo wanje se impamvu nabikora nuko nzi ubuhemu bwe eh okay oya basirengera umwana w'umuhungu none ngiye se ko abandi batarengera uwanjye wanjye naga ari umwana oya umwana wawe araboneka ari kwa nyirakuru naho yagiye kugira ngo muvane ngende wenda aho ngaho kuri ribu mundi safungiye sana byo uzi kandi ari nawe none se ko meruka ariko naho yababize njewe meruka nawe hari amurugo n'ukuri mbabarira pe mbabarira ngirira impuhwe pe ntabwo nyirya ntabwo nyiryamo ndirimo bazari wo twite mwana indere cyane ntoya n'ubwo ubona ari ntoya kuza nago zimwe indere cyane ntoya bya byagenze gute nibe na waratwite nyina ari kureba umugabo akumva nyina hehe se kandi muri gereza urumva ushaka kakurakuza se aho muhemu pe mbabarira n'ukuri kuri cyangwa ibyo nta mwanya nyifite byo kuganira ndashaka umugabo wanjye byego okay urashaka umugabo wawe cyagiye gufasha wenda usembikore iki nawe urebe ikintu wabukoraho pe none se bakubwiye ngo iki nge nakubajije hafu nge ntabwo uri kwambwira nge ndashingira ngo menye ni igiki bakubwiye kugira bigende gutyo ngiye bigikondo niyo mpamvu uje nsanga iwanjye se nahamagaje ngo kugira ngo andangire ahantu uri musaba imbabazi ntabwo yari ahazi kumbe mwana hanye nimero oya banza oya nukuvuga ngo nimero zanjye zaba ziri kubiganira ubwo rero ni yazikuyeho arahamagara ubwo nibyo ko rero aha ngaho mbwira nyine uheruka yongeye ntabwo njyayo ntabwo nabona n'umwanya wo kujyayo ntabwo ubona umwanya wo kujyayo yego ushaka ko aheramo tu oya ntabwo unshaka ko aheramo kuko si cyo yavukiye sibyo anameni ijisho niyibwiraga yuko ya ejo n'ejo bundi yakenera none umwana bagufunye abuguse zifundera anafunga yabwiraga ko ejo n'ejo bundi niba yanyu nacyo atanyenera uki urashaka iki muri make ngiyeho nagiyeyo
bambira ko umuntu wamufungishije ari we gomba kuza gutanga uburenganzira mese byibuze byibuze iwigeze umva asaba imbabazi umva asa nkaho aca bugufi kubera igihano arimo yego yasabye imbabazi sambara asabye imbabazi wewe basi wazanya none se ngiye ko ndi mboneka rimwe ashatse yajyana phone ngabivugira kuri phone ngabivugira kuri telefone yego ashako nawe uri umugome ako uri kwihora kubera ijisho ryawe yamenye ni byabatanyije byose nicyo ndi gutuma ukore ibi byose aha nge sindi kwihorera kuko nabwo abantu umwanya wo kwihorera n'isubi aganye kimufashije ni igitovugije kure bishya afite ibibazo biremereye wowe urumva namufashe ikize hari cyo akamufashije nk'umuntu reka iki se nyine reka twese turi abantu turakenerana sibyo wenda hari amakosa yabayeho urumva iki ni kibahuje muhuriye ku mugabo umwe njyewe nawe duhuriye ku mugabo umwe wapi ntabwo duhuriye ku mugabo abyaranye se nawe akaba twitse se niba twarabyaranye wowe twabyaranye niwe nshaka ntabwo nshaka ku mugabo na uwo mwabyanye ni ushaka yego ntabwo nshaka ku mugabo nese bitandukanye kandi n'umuntu uyu nguyu muhuriye ku mugabo umwe ndashaka umwana ushaka umwana ya okay wowe ubimake ikigugenza n'umwana umugabo wapi ase tuvugisha ukuri ko mwamagiye mukundana cyane baretse ko twiryaho si byo se none se ndeke kubiryaho muje ni wanje mutananeguje gutuzika mamagaye nako usabye excuse nabwe niwe nyihanganire urumva dore ndamuza nzanye mu keba wawe muganire mugira ibyo mukura mu nzira nimba ari nzangano zihari tuzireke tuzivane mu nzira basi ikibahuje kibe kimwe n'umundi nimba muhuriye ku mugabo musangiye umugabo urumva mwagombye kwicara mu kagano mugahuza wenda nubwo wenda icyamufungishije ari amakosa yiwe ukaba wowe waratanze ikirego ariko uyu ngo ntabwo yagombye kubigenderamo okay nani ndire rero nimba n'umwanya nzajya nubona umwanya uko aka kanya nawe mfite uramushaka none hari no joro se narakura kuza afite inyuro je uzagira ntari bi ariko nawe ugira ubite bucikisha bwo nuko negeka none gakanyira ikingi bero basabiga mbabaze none ndeberasha basaba ntabwo ntegeka mukuri aciye bugufi nawe gira impuro mubyeyi ega nawe uri umubyeyi ndiye ndi gusaba umwana wanjye mbanaciye he mbanaciye hare hare ako nanone usubye kuvuga ngo ngo uri gusaba umwana umwana wamwitiriye ubwa bwa ngiye gushaka umugabo sibyo noneho sinzi cyabaye kugira ngo ako cyama imana umunsi umwe nzakugwa uri kumwe n'uwo mugabo wawe bakubitanyije ijisho rikameneka ntanagukiza imana izamfasha ndagerageza nkashakisha amakuru akwerekeye nkahebe niba ataranyinjije ariko yaramvujije yarakuvujije muri make yaretse baragukubita hanyuma n'ibintu bisekeje arakuvura none ntabwo yamvuye kuko si muganga yarangiye yakuvujije yego nje cyahise ndamukunda avuga ati kandi n'umwana none tube inshuti abantu bina ko barira cyane ra aha mvase ubwo nyine ya ni finish niba ruko mu bishatse ntuko bizagenda we rindira mbona umwanya nzajya kumuzana byumvise arenza ho iki hari ikindi kintu ufite cyo kumusaba cyangwa ngende mvuge babe bamwongereyeho n'utundi duhano kuko yamenyejeje nabi ibyo byirengagije ibyo byarabaye byirengagije ngo bamafoto ndayafite nshatse najyayo oya ibyo byirengagije ako se ubundi ngiye hari ibintu byancanze wambwiye ngo habayeho ngo gusinda ngo urasinda ngo arakubita ngo kumenya ijisho ry'umugabo wawe umugabo wawe utabasha kurengera umugore wiwe uziwe baramumenye uziwe baramumenye okay none wowe wibagije ko bakumeneye kamera ko bamenye se wakoze iki kose ko ntacyo wenda buriya asa nange gutanga ikirego sha ndakubabariye nawe ntiworohe abagore batatu bose reka reka nge nakiri kintu narenza kuko wenda kamera yarayimenye irangirika bangomwe ko mbona umufatanye mikorwa amenera abo byibuza mbona indi kamera yo gukoresha ariko kumva ni igikowe yakoze ntabwo cyari cyiza si byose nawe n'uyu ujya kumusura nawe nkugarukeho n'ujya kumusura aho afungiye uzajya umubwira yishyure kamera y'abantu oya wenda ibya kamera kwishyura kamera abyihorere ariko amafuti yamuranze mu minsi yashize mbere ko afungwa ntazongeye kumuranga ndetse tuvugisha ukuri ageze gutya amenya umugore ijisho
None nta nubwo amwegereye ngo musabe imbabazi ahubwo yongiye kuzamura ya mijinyi mba ndaje kugira ngo mbumvikanishe kamera pa abarayimbini soko umundi ubundi wenda nkawe kwewe ubaze kwanza ubona uri umugabo ari muzima nose nge wamutaye ndushike ubona ari muzima kwe ariko se ngewe ndi wowe rero ucyumva yuko afite abagore babiri n'abana babiri ndanayikuramo oya uzayibyara pe okay uzayibyara ata kukura minda gore rero muracyafite imitima murabakobwa bizaba nayibyara wenda nkareba ukuntu na namurera ariko ntabwo nayikuramo uzamubeshye ngo yavuyemo nurangize umute muri wese yesu mwami oya aho wagire ku bugome tuvugishwe uwawe kutabikoze kutabikoze tugase niba uwanje narabikoze uwanje wenda nari mukunze none se wowe nta mukunze none se kuba mukunze ngende kureba mu mitima ye ndabizi uri umugome izina ry'Imana nabwo nenze kuteye gutyo azamutehe mana yisi nijuru abagore barabakira ubu ngubu rwose nta magini ngaje umvira izina ry'Imana wanjye nese nkira makita wagize impuhwe zavuyemo zaragiye Anese bwo ngo ngo nanu muhungu ngiye wazungira gutyo nkaraga wapi Anese ngakumbaza kabazo impuwe udafitiye aba bandi ubu koko bageze ku wawe bakamugirira impuwe wanje ni cyandiye igise cyangwa ikindi byose ahubwo se ko numvuze ari no bisekeje akubinda babaje mbwira ukuntu mve iyo nama uyugiriye babaze ufite umwana cyane cyane ko uri umwana n'umukobwa sibyo hanyuma niba ari umukobwa uzinzamurera gute nisa kwini wawe ko ari umukobwa we aramutse ageza aho atwite bakamugira iyo nama wakwishima kandi ari uwawe umugira inama afite nyina se none se ngabibaze iyo nama ugira iyo nguyu none se naramubyaye buri bake aba bandi sha wamugabo nawe umwana wundi umwishisha inzoga n'itabi urikumva rero uranagaruwa ukaba ushaka gufata umwana kwini ukamushyira umugabo mugiye kubana none se niba umushyiriro tujye kubana ntago tuzaba turi kumwe singe wamubyaye niba mubyaye none se azabarwa na se uri kumuhungisha se niba atazaba ari kumwe na se umuhungije se ise uramufungisha arafungwa nge ntago nafungishije se aha ko mutekano nabonye atoroshyera ahubwo hano hantu rwose ushaka umutekano jya byarakwisobye ariko warakoze cyane gabiza byibuza we ntibizarengera ngo nabwo ajye kure ako none azaba herumbije ako nkugarutseho sibyo iyo nama uri kumugira sibyo nta bwiza buyirimo iyo nama wayumvishe hapi nago njye nayo kurikiza nabwo ayikurikiza uzakurikiza iyihe se mukobwa mwiza njye ngomba kumubyara nkamwimenyera ngomba kumubyara nkamwimenyera nago uzaza kwa se se nguze guteza induru nk'iyo duteza njye n'umugore wa mbere umugore wa mbere we ni isasu yaba ari kwisangira hari ukabibona hari bushyeho hari bushye ntabwo nzi n'icyo njyewe basi mbabarira nimba amakosa yarayakose ndabyemera sibyo ariko mbabarira amakosa yose si yirengera yego mbabarira basi umugabo uri umugabo wanjye amakosa yose yakoze basi ndayirengera ariko mbabarira ayo yakoze we uriya ni imbwa nacyo zigezaho njye rero ntabwo najya gufunguza imbwa yakujya hagati y'amaguru yawe njyewe urafata umuntu mukuru ukamugiranya n'imbwa ariko imbwa akazi mu waho koko ushatse kuvuga ko ndi imbwa urafata umuntu ugenda guhendahendeye ibyo ni ibintu byo kuvuga ngo genda umukuze mu mbwa akazi we nawo nzakuza urafata umuntu mukuru ukamugiranya n'imbwa yakugiye mu hagati y'amaguru ari imbwa ubizi ute niba atarangiyemo mbere naracanga mu kiri uraze n'ikindi uzamufunguze cyangwa uzamwihurire okay ntago nkinginga ntago nzamufunga ntago nkinginga uzamufunguze cyangwa uzamwihurire ugomba kunyinginga eh ubu ngubu ndu umwami ni nge queen nabyaye queen nanje ndi queen mpaye ngubwo uri gikobango uri kumva nutanye ingingo ukazamura ukazamukira hejuru uzarebe kavamo nzamwihurira imana ni ipfunga urashaka kakurakuza cyangwa umwana w'umuntu uzamureke uzamurekeremo ugenda abandi bakora kuza nariyo izategereza ijya bazamurekurira nabirenze ntabwo nzamukuramo kandi yo njye kwirwaza nifashe sibyo ubwo ibyo nibyo washatse umva ntabwo nzamukuramo uzamwihora ariko ubundi urambwira ababarire
Hakubona uri igiki ubu? Jewe uri igiki? Uri ya nimbwa, nta kintu ya. Ariko imbwa, imbwa yakujyaga tano. Nta kintu ya. Nimbwa na uri imbwa akazi yayo rero. Mhm. None. Kimwe kimwe. Ubwo twembi turi imbwa akazi. Ubwo we nande. Ngize ngo ni nyenge nyine yagiye. Ngize ngo ndi kumwe nawe. Wari kumutuka ngo ni imbwa? Woye niwe yagiye agatembaguru imbere yayo. Yabo waruzi ko. Njewe yangiyemo nazikariyo. Ariko ubu naje kumenya kari imbwa. Ya. Umuna wabisaba tubanze kwarimbwa. Ibyo ngo byereka tubyihorere. Uzamufunguze cyangwa se uzamwihorere. Mbwira ngo uzamufunguze. Wimbwira ngo uzamufunguze cyangwa uzamwihorere. Kuko ubu ngubu ni njye ukubiye dra. It's okay. Mwanzuro ni wawe. Nabirenze genda warunsanzi wanje nisubire mu gipanga. Sinzi ukuntu umuntu amangira wowe. Kure wa. Eh eh. Amahe ngada. Amahe onje haturebe. Eh genda nyine. Agwa cyakwaye. Genda wowe nge ntago nakimusubiza we kimbwakazi zikoze sikukora. Aho sikwiye cyabakobwa mukunda gutukana imbwakazi imbwakazi ko cyumukunda kubitukana ibyo bintu. Dukunda kubitukana. Ibyo bwakazi muvuga. Kwiza kugira mutuke ngo ninda sina mutuke imbwakazi. Nge ntago njya menya gutukana bigiye kure. Niyo mpamvu nge nitonda. Ese kubera cyumugiriye na umutima mubi ufite ukubiterwa ni. Umutima mubi wiki? Mutima mubi. Musuki. Wenda none sura yane ndamuruta cyangwa aranduta. Muvuga ngo ari ibintu uvuze. Ari ibintu uvuze. Turi murungano. Muri murungano. Mugira inama kayumva yaba ari we kigorye. Ko nge ntaganye waba uri kwigira inama. Ntabwo nabandi kuyigira uwo nabyaye. Mugira inama kayumva niwe waba uri kigorye. Yego. Yo nari muherekeje ndabona byanze kandi kanisoreze nigende nangerekana itahira ahubwo tuzahobonana ubutaha. Okay. Utanagiye kumukuzamo ni numva gati makaje. Eh. Nabwo nzamukuzamo agiye kunyereka umwana wanjye. Ako mutima wabo aba gitsina gore musigaye mufite mu kivana kwere. Ari itahira. Naho yaragiye rabiritse. Katubashimiye mwese mubasha gukora subscribe, like, share na comment kuri 150 nizere ko mubikurikirana neza utarakora subscribe ndibaza ko ari cyo giye kugira ngo cyo tubashe kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Mu munsi wa none naje kwingingira uri amukobwa utwite kuko buriya iyo umuntu atwite abatwite umuziranenge ndibaza yuko umwana ushobora gusanga mu minsi iri imbere ari we muyobozi w'igihugu akuyoboye. Akanye rero niba uriya atwite akanya mbango kumuvuganira nk'umuntu twite wenda akabona akabona umugabo we wamufashaga byose mu bintu byose mu buzima busanzwe kuko abaho munsi ku munsi afunze ayafungijwe n'uri amukobwa ari we mama Queen ari wita amwita Anna niba Nana cyangwa Nadine kuri munsi wa none turagerageje kumusaba imbabazi uramukobwa ngo agiye agende amufunguze byanze ariko uko biri kose wenda tuzagenda no naho afungiye kuri station tire turiya ko aricyo twafasha nibikunda muzatubona tuvuye kuri ribu tumuzanye hanyuma wenda nawe agira ibyo akosora kubera yuko buriya akenshi na kenshi ari gihe gereza igorora ni mu igororero ibyagoramye bikagororoka. Imana ikomeze kubarinda. Ciao.